Ayiwe, ibi byari byose kandi nari nabizanye bifunguye. Bari banze kuntiza urufunguzo. None dore bimwe byatangiye kubirira muri kino gikapu. Dore cyatose. Mbema. Mbema. Mbese nawe uragenzize hano jyenyine? Afashe ikibindi agiye kwivomera amazi kandi mpari. Mbega amakosa mfite. Ariko se nari kubigira nte ko Haruna yaje. Ma. Ma. Ega mukundwa kumene mutwe ku busa. Uramagara umukecuru kandi yaba yarakaye. Sinzi washyira icyungo. Oya mama agiye kuvoma amazi kandi mpari. Nagira ngo bari giye ujyayo. Akabigira kujya wanzonze. Garuka twimenere mwabiri. Ariko ubundi usibye nibyo biguhangayikishije. Iyo kanzu irakubereye hakiya Mungu. Ni koko se di? Warashe. Wagira ngo ahe nayo igupimyeho rwose nyikugurira. Nanjye narayikunze cyane disiwe. Ndetse n'inkweto byazanye nazo ni nziza cyane. Ndetse ariko ko Kugira ngo ujye. zidatuma nihuta nkagenda nkimbagira Oh, si byo nk'inyambo. byiza se? Ahubwo disite nta mwende buko ntwizihiwe. Ariko Haruna nawe oshi. Oya ngaho se hindi cyane ndebe. Gutyo. Maze ati, urasa n'amazi yo kwita kigo. Oh. Usa n'izuba rya kibiri nka rijya kurenga hejuru y'ikivu. Uri inyangira de, uri mukibera rwose. Niho mundetse arashyira ubwo uzasanga maze mugasangira mu munezero w'urukundo ruzira iherezo. Ariko ufite amagambo meza. Kuse hari aho mbeshye di? Abagabo b'i Kigali mugira amagambo asize umunyu. Niho mundetse ni kuteye rwose. Nta kintu ngiyeho, nta n'icyo Reka nkuyeho. da, ntabwo mumeze nk'ibisore by'ino birangwa n'ibinyamusozi. Ariko se uzi icyo nkuzaniye? Oya. Agasura kazi Oye. aka kitwa Benedictine. Punyura ndebe. Akirwa gutumene maze wumve kubaye shenge. Umenye ko ngukunda kurusha abandi basore wamenye bose. Kararyoshye cyane koko. Wagira ngo karimo ubuki n'ukuri. Benedictine nta kwisa mu zoga zose zikundwa. Oya nibyo rwose. Gutumira rero gutumira gushinyuta ongera Yewe kararyoshye koko. ongera yiwe. Ariko soma Ndasoma. Kararyoshye pe. iki ni igihango tugiranye Imana ibishatse. Ariko akira nawe usomewe. Reka nakubwiye ko ntanywa inzoga zikaze. Humura ntusinda. Numva karyoshye ari agatobe. Kandi ibiryo biryoha n'ibisangiwe n'abakunzi. Sibyo Ibyo se nibyo di? rwose. Reka n'ubundi ntawukwiye kwanga icyo umukunzi amuhaye, Akira cyane cyane rwose iyo soma. kimuhananye umutima mwiza. Somaho rwose. Kansomeho. Se numva ko karyoshye. Ngeze nsanzwe nkazi. Ngenda agasoma rwose nshira inyota. Ariko se disi maze Karandyohe. ati Ndakumva. ko nagira ngo nkwisabire ikintu kimwe gusa ahora akinyemerera. Ndakemera nimbona ngifite hatarimo mananiza. ndifuza ndashaka Urashaka iki? Ariko wavuze. kongera kugusoma. Atsindwa n'Imana. Kandi si byiza se? Ni byiza ariko ababyeyi banjye barabyanga cyane. Abari usaba utubona. Ariko disi urashakira iki kukubagana? Wabyihoreye. Oya yiwe. Kave, sinshaka. Ibiza. Yongo. Nakubonye nakubonye. Iga ni kukura ko nakubonye. Ko naguteye imboni. Turabonana washanowe. Nikoye. Nona wakiranaga n'abasore ko kabari ko gashusha. Nona wagurumanyura shobana n'abasore ngi bya nabyinyoni na nyina. Yongo. Aba bya yitwagira ibyago twagira ibyago mwo kabyara. Amarere make se. Usari cyabaye. Ukomeje kuvuga singutema ngo nguhora hoje ni umupanga wanjye Ntacyabaye babe kandi niba wambwiye akimara nyoko kwemera kumutwara. niko ye Udukureho induru.
ukijua kundo angere muruko kundo kuhinda angani mana wanchi nalo kumenda kwa kutika kasa wanchi go ukijua roba testing kofero kama sunzu ya mgira renga ufato muharu da kunyangire kibono wa nyanga vira mawe besa nivichi kono vamo vuka chana nivichi reka reka wa mana reka idio mwonya hanaga homa mwonya mwonya vichi reka shirazana nyala mchilaro mwonya za tuwana nilicho jisamu hariko msenzo nuka wenindi ewa na chichama jina bundu mshuru ye mga bahungu kwa babye jidufusa duha garitu zaabye riba mge kwa marja tiketifatu mwe na hazo mga anyoji jile kwa jila birira mulikiru njikapu kani zizari kwa mafaranga wazmyo wazmyesi mzee kangwe basi wa mkobwa wii davizu bwe ninyo kuwazi kutumye dore kui mbaba zize zizamu wama kujitinga yesu sakora mraba aje mngifase ndazo ndeze kuisu Saxo Comedy